Atangira za murukoko aya machine na yawe mana bomba akarika akarika ukoreye umugore utari warongoraho na rimwe yego wamagambo gusa birasekeje ariko wamubwiye cyane ni wowe uzajya ubara inkuru kabisa ari wowe ni wowe yabwiye cyane wowe umugore yabwiraga nyi eh umugore utararongoraho na rimwe eh ngo umugore utararwa Ngumugore utarongoraho na rimwe wamagambo gusa birasekeje kabisa ngo gute uvuga ko ufite umugore utarigeze na rimwe akwambarira ubusa uze ko masikarine shuti umugore mwasezeranye mu murenge amategeko yasezeranyije yego akavuga ngo gute uvuga ko ufite umugore utarigeze na rimwe akwambarira ubusa yego ujye unyifatira nka mushiki wawe yego naho iby'umugore byihorere Yesu Kristo. Nuko yambwiye. Yego. Awifite? None se pa na pasira babeshye. Oya nago. Pasi yita musaza we yaramubeshye. Oya pasi nago ari turuganira ku bya pasi yo guhotira kuvugana nawe. Eh. Eh, yo message wa wifite? Guma ku murongo ndaye muri WhatsApp. Yego. Ejo bundi ku munsi wa kane w'iki cyumwe gishize. Yego. Ndabanza mpamagarwa n'umukobwa we. Yego. Umukobwa we arantuka. Yego. Arambira ngo wowe ngo wabeshe urukundo mama yego utuma yaya amafaranga yose yari afite yego none ntimukibanye ubona biravugwa ko ngo umugore wawe ngo waje gusanga ngo akuruta ngo afite imyaka 40 gusanga ngo atari type yawe ngo niyo mpamvu waba waramuretse niba harabaye ho kutumvikana ku bintu bitandukanye hakazamo cyo bita utuntu n'utundi yego hari ibyo namubwiye yego byajemo no kuba anduta yego imyaka 40 yo yanayivugiye ku macano atandukanye ngira yarabivuze murabizi yego wahaye umva kuri message zanditse yego ngo wahaye miliyoni 2 zo gukora ubukwe ndabyibutse ndabyibutse ngo nabyumvise eh no tubwire tubwire ibyo wibutse ibyo nibutse rero yego izi miliyoni 2 yego kuvuga ngo yagiye kuko kiganiro kwa Sabe yego tumaze ibyumweru nka icyumweru kimwe dusezeranye yego ku itariki 5 z'ukwezi kwa mbere twagiye kwa Pasi ku mpanuro gukora ikiganiro yego cyo gushima Imana ko ngo yamuhaye umugabo amajwi ya iwanje mu yandebere urumva yego noneho bukeye bwaho ajya kwa Sabe yego gukora ikiganiro muri kumwe no yari ijyanye yego ageze kwa Sabe icyambere kirahanga yego nta nimero yanjye iri kuri topic y'ikiganiro cyakoranye na Sabe hariho nimero yiwe mwe mwamaze gusezerana kuko niwe nanone yagombaga kujyaho kuko niwe wari wakoze ikiganiro yego mwe mwamaze gusezerana naga urimo pasta Claude turakumva nta nimero yanjye iri kuri description y'ikiganiro yakoreye kwa Sabe hariho nimero yiwe yego ubwo se harongo ubwo se iyo uza gusa iyo biza kuba ngombwa iyo myaka ukazayimenya ari uko mwararanye byibura ijoro rimwe uri gutuvumbuka mu buriri ukavuga ko uryama n'inyama ntabwo ari bwa byemererwe pasiteri yari atarabyeza aha naho twahashimira Patrick ko mugore yabyifuzaga aha ngaha twahashimira Patrick ko mubyamugenzaga umuntu wabyayeho ufite umwana w'imenye banza witonde mubyamugenzaga ntabwo yagenzwaga no guhita reba ubwambure bw'umukobwa atakoye amakuru numva yego avuga yuko uwahuje Patrick n'uyu mukobwa yego bivuga mu mazina yabahuje yabanje guha amakuru uyu Patrick yuko uyu Teddy hari ukuntu yifite ari umukire yego abyumvise hari ukuntu yifite ari iki umukire umusore ajyana urukundo umukobwa azana urukundo ariko azana n'ibintu uyu musore ntabwo yajyanye urukundo yajyanye indambi ntabwo mbizi ngewe ubukwe ntabwo hari ahandi nkaba narumvisheje nabaze mbirira ku mateleviziyo yanyu nyine mwabishyizeho ahandi ngo burahari noneho mubanza mukurikirana kimwe muri ibyo ubwo ukuri kwa byose ngewe niteguye kuza kukubaha ndahari nyine umuntu uduha ukuri ni wowe turi kumwe nka nyiri ubukwe nka nyiri gutereta ntabwo ndakunda kuri telefone rero eh
uko byagenda kose ntibishoboka kujya gusezerana n'umuntu utazi imyaka ye ntago bishoboka aho ni iki ikinyoma cyamba iki ubusa ubusa kabiri ntabwo umugore ari wujya kwandikisha urukiko ntabwo nzo buryo mwagiye muri social media mukajyana mu zino nkuru kandi uko biri kose nta n'induru ivugira ubusa ku musozi amen ukanwa kumvise hanyuma urimo umwuka wera w'imana uremewe hanyuma navuga ngo umuntu cya wabazaniye izo nkuru twe gukora ibintu mu kavuyo umva nyine ukuntu bimeze yego ndiko musaba ngo ndifuza ko duhura yego tukaganira ku kibazo cyacu cy'ubukwe dufite yego mbere hano arabanza afatiraho bigeze araseka yaragusetse ngo hano nabaza kubaza ngo nabaza kumubwira ngo ariko ujya wibuka ko uri umugore wanjye urumva yego ndakumva araseka yego wowe ushaka kuvuga ko ya ibihe byiza kuri mwese mukomeje gukurikira gahunda z'urugendo TV umwihariko we wakoze subscribe kuri izi channel zose turagushimiye imana iguhe umugisha by'umwihariko kuri kamera zacu murabona ko twakiriye umukozi w'imana ndi umwana w'imana wihakanye ko uri umukozi w'imana ndi umukozi ari umukozi w'imana n'umwana w'imana bitandukanira aho bitandukanira ugenda ubigereranya uraza kumenya itandukaniro ryabyo umenya agaciro uhagaze mu rugo kwa papa wawe na ku mukozi ahagaze iwanyu nyine dutandukanye hari umuntu njye nuko mfite umugabane mu rugo kwa data ntabwo ubona ibyo abakozi bakoze muri iyi minsi abakozi b'ikigo mu rugo abo bitwa ngo ni abakozi b'imana ntabwo ubibona ariko biriya bintu birababaje kuba umubyeyi yasigira umwana umukozi wo mu rugo yangiza akaza yamugirije kuri njye rero niyo mpamvu ntashaka kwitwa umukozi nifuza kwitwa umwana w'iki w'imana sinshaka kubaho nk'ukorera ibihembo ahubwo ndashaka gukora nk'uri mu munani wa se nk'ukora mu mugabane w'ibyasi ubwo uri umwana w'imana njye ndi umwana w'imana nose ubu ngubu ukora ibikiranutse nk'umwana w'imana ibikiranutse ariko nibyo ikibazo irakiri gato izapfa kukwakira ukuri cyane mfa kuba ndi umwana wayo kuko nk'urugero bibiliya yerekana umugani w'umwana w'ikirara wariye umugabane we yarangiza akagenda nyuma kubera kwibuka ko ari umwana mu rugo aza kugaruka kwa se isi amubonye ku bw'urukundo n'imbabazi nyinshi aramwakira ategeka yuko bamubagira ibibyibushye akongera akakirwa mu rubyaro iyo uri umukozi rero uyu munsi nkoreye imana nabi ikanyirukana najya kurokitwa ahandi nawe nkajya gusaba akazi ahandi niyo mpamvu rero ngiye ntazigera ntangazwa n'uzaza bangoge ndi umukozi w'imana noneho ejo uyu munsi akaba ari umukozi w'imana ejo akaba yatera ikiraka kwa satani uravuze ngo ubaye uri umukozi w'imana imana yakwirukana ukagenda hari amakosa dukora ariko uyu akamubwire cyangwa se reka mvuge ngo hari ibyaha dukora uretse urebye nk'ibikorwa bya nk'iyi minsi ubona bikwiriye ko waba uri umukozi w'imana cyangwa imana yawe yarakwirukanye wararokiriswa hano ntabwo bikwiriye yuko naba ndi umukozi w'imana ahubwo bikwiriye yuko naba ndi umwana w'iki w'imana n'ibikorwa uri gukora muri iyi minsi ibikorwa ndi gukora bihe bitwaye iki kuvuga ukuri ko bigaragara ubundi kikubwira cyere kamubwire wowe uri umwe mu bakozi b'imana umwe mu bana b'imana reka tuyifate gutyo bakora neza kurusha abandi bose baza kwanika ubwambure bw'abakozi b'imana bagenzi be none se ninjye wababwiye ngo biyambure uwicaye nabi njyewe Ezekiyeli nzavuga uwicaye nabi niwicara neza ukabumba nta kibazo ariko niwicara nabi ukabumbura nibyo nyine uzamenya ngo kuri iyi mihanda
twakubonye uza nica nayo kabumbura nawe uzavuga ati nanje nimbura bazavuga ngo nabumba umugore uzubwenge yabwiye undihe na ndebe araje amubwira ati bumba nabonye Ezo kiye wakwiye kuba wihana pe Nihana iki se Wihana kwibyo yuko Nihana kuvuga ukuri Igiye cyose igisambo bakibonye kiba bakivugiriza induru Ibyo mbari byo nihana None se ubwambure bwe kwihana gushyira hanze ubwambure bw'umukozi mugenzi wawe kandi wagakwiye kuba umworoso bati hanyuma si jambo rya bibira ivanga ibyakoreye mu rwihisho bizajya ku mugaragaro ariko sha bigashyirwa ku mugaragaro nande ninge zashyirwa ku mugaragaro ni n'uwiteka mu gihe buriya rero hari igihe waba uri kuvuga gutyo utazi icyo data yavuganye nanjye Kambanze ngusomere icyo data yavuganye nanjye mbere y'ukonza kuko yambwiye ati kwizera rero aremewe ahubwo atubwo mugiye gukorana ikiganiro umenye yuko ari umuhungu wanjye wemewe kandi ameze neza icyakora nureba nabi ashobora kuza kukubaza kwaje none rero ngaha riri muri Yeremiya igice cyaho ni icya mbere murongo wa kane haravuze ngo nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti nakumenye ntarakureba mu nda ya nyoko nakwejeje utaravuka ngushyiriraho kuba umuhanuzi uhanurira iki amahanga uko ubizi mu itegeko ry'u Rwanda hari umuntu ukoresha uruhinja oya nawe niyo mpamvu rero nemeye ko ndi umukozi ubwo Imana yaba yarishe itegeko ryo kunkoresha nkiri n'uruhinja rero nge ndi umwana niyo mpamvu natangiye nkorera Imana noneho umva ibyo yashyiriyeho rero umva ibyo yashyiriyeho dore ngushyiriye hejuru y'amahanga n'ibihugu by'abami kurandura cyo ni icya kangahe buretse banze unyumve uwo wacyumvise umva icya mbere ngushyiriye hejuru y'amahanga n'ibihugu by'abami kurandura no gusenya kurimbura kubika kubaka no gutera imbuto utwo tubiri usoreje niko wagakwiye kugenderaho hanyuma se ibya mbere ijambo ryambwiye kubanza kwibandaho oya undi ngomba kubanza ngasenya nkarimbura nkubika wabivise hanyuma nyuma yaho bya bindi byose narimbuye na bimwe nubitse na bimwe nageze gute nkazahita nsorezaho gutera iki imbuto hari ikintu ushinja rero wowe wagakwiye kuza ugatera imbuto ntabwo kuza usenya banza wumve ntabwo tuzihanganira abamanura jipo bo mu butayu kandi n'isi mu buzima busanzwe isi satani yize tekinike yigisha abantu ubwenge urumva icyaha cy'ubusambanyi ntigikorerwa mu masengesho nta nubwo gikorerwa ahantu mu butayu ahubwo satani nawe yamenye amanyanga ahita ashyiraho gahunda yo kubaka loji niba ari umunyamasengesho akaba yapfuye umugore akaba yaraguhuguye bihagije oya ntabwo njye yashobora mu bantu yahugura ntabwo yashobora kuko icya mbere yahoze ari umukozi wa data data amwirukana ndi amaze kumwirukana uramuyoboka sinamuyobotse naramuyobotse ubu ngubu naba ndi muri ya timu ihagarariye abadayimoni ku isi ikaze yisimbamo mu bakozi b'imana Ako kantu ko kunyita umukozi nahita amaguruka mu kiganiro oya reka niko zigemera cyangwa gukora akazi k'ubukozi meruka muri za 2008 nza gukora akazi ko mu rugo ku mudamu witwaga mu mashaka nibwo rero tukora bampemba zero nta kintu bampemba kandi nogeje amasahane nakoze restora nagize gute ntagira ikintu nibwo meruka akazi ko mu rugo ubundi nongeye gukora akazi nigiye nateraga ibiyedi neri biraka byo kugira ngo ndebe ukuntu nagira gute naba rero iby'ubukozi narabisezeye ubundi umwana w'Imana mu izina rya Yesu amen ako zeke bamvugire ngo abazi Imana yabo bazagira gute bazakomera nibamara gukomera bakora iby'ubutwari mu by'ubutwari rero twe tuzakora ni ukuza uwambaye ubusa
tumubwira tambara dore wambaye ubusa aha tubabwira ngo ndambare niyo mpamvu natwagize umuntu ubona yuko ari hari ahantu ipantaro yacitse bakubwira ati gana umutayeri dore yacitse nose nawe urabambikara nawe iyo umuntu umubwira ati dore wambaye hari igihe uburyo umuntu ava mu rugo mvuga nka nka just media hajya ashobora kuva mu rugo urabona yambaye ipantaro ntacyo bitwaye ariko akahava yibagiye gufunga risani urumva yibagiye gufunga risani nge nkabibona mpita abantu funga risani bituma nka babandi nase ugurumva namwambaye undi wabuze uvuga uhagurutse mu kiganiro bikagira dore rero wiyambura ubusa ni wa wundi tubwira ati dore wambaye ubusa mwene data ahubwo agataba ati ni amatiku gute nayimubwiye ngo reka ibi itwara utya ntabwo uwiyita umukozi w'imana ntakwiriye kwitwara atyo wowe noneho ugahita usakuza ukabihindura ngo iki ngo amatiku hano muri iki kibuga tugwije abesikoro tugwijemo abasikama tugwijemo ba nyirakazitereyemo tugwijemo abiyita abanyabwenge bakiyita abakiranutsi kandi bari mu isi bakibagirwa n'ijambo rivuga ngo tukiri mu isi tuba dufashe igihe mu ntama twese turashaka kwerekana ko turi abere kandi mu by'ukuri twezwa n'ijambo rya Kristo abo ni bo Yesu yantumye ngo bwira abantu berekana ko ari abere ubabwire ati mwezwe ariko Ezekiye karame uravuze ngo murababwira ngo nibahindure imyenda cyangwa bambariye ngo nibambare bambaye ubusa nyamara uwo muntu yavuye mu rugo dore ko ari cyo kintu mugiye kuzira ese wagakwiye guhita umubwira gutyo cyangwa wakabinyujije mu kumugira inama ntabwo uba ugomba kumutegeka kuko nawe ni umuntu mukuru aba yavuye mu rugo azi imyenda yambaye niyo mpamvu mutagakwiye kwinjira mu buzima bw'umuntu buri muntu n'uburenganzira bwe harya uwo muntu mbajije ikibazo kamera yiwe yaba irimo hano none wayitereye iki ubwo Ezekiyeli ni ntavuga urumva just iri bibahite turi kugira ngo dukemure abantu twebwe tugira ngo na wa wundi se just media ngo ijambo ry'Imana uranyumva ariko Yesu yigeze yitegereza umugabo witwa Petero amuri inyuma arangije atangiye kumuhugura ukuntu aramubwira ati njye inyuma Satani hari igihe Satani agira amayeri agakoresha nk'uwo ngo ndavuga just media akamukoresha avuga ngo twambike abo bantu yumvikanisha ko ibyo dukora ari amafuti kandi nyamara atari amafuti reka nkubwize ukuri mperutse kubona ikiganiro umwana w'umukobwa aza mu kiganiro hareza batige natwitiye mu butayu umuhanuzi yarambwiye ngo kuramo nkuramo arambwiye ati shyirayo ukuboko ashyirayo ukuboko muri Afurika y'epfo kwa Jakobo uzuma tugende arabwiye ati humiriza nyuma araguhumiriza afungura risani arafungura amaze gufungura njya gukanguka nkanguka nsanga yafunguye ibyakurikiyeho namwe muri abayabwenge mwiyumvire niyo mpamvu mubona mpetse akaba ibaze bahise bajya mu mwuka ntabwo bagiye mu mwuka ahubwo bagiye mu myuka ibyo bintu nitubibona imyuka myiza mbariza just iyo muntu tumwambike dute none hereka nkubwire yarabicagaga none ni mwebwe uwo wamufunguje iyo parasitamoro ni iki niwe wari kuba uwa mbere kumubwira ngo ambara uri kubyumva niyo bije hano niwo wabaye uwa mbere kumubwira ko twese twambaye ubusa arawe niwo wabaye rero uwa mbere ubundi ikintu kizakubwira abantu bambara ibyacikaguritse abantu ikintu kizakubwira bambara ibyacikaguritse ni cya gihe uvuga ibigoramye imihoro ikagira gute yumve nkubwire nyumvira nk'uyu oya teka nkubwire ni ubuhe butayu byabereyemo umva teka nkubwire niba byarabereye mu butayu koko akaba uwa mbere kumubwira gutyo ni gute wowe uzajya kubwira niba uwo byaramubayeho ni wowe gute uzajya kumubwira ngo ambara runaka kandi azi ko mugenzi we wambaye gutyo ibyamubayeho ari uwo nguwo wamugira inama wabikoze
sha rero reka nkubwire ahubwo vuga ngo nibyo bintu ahubwo se natabicamo ubuhamya zabukura hehe cyangwa zavuga ngo naretse bikubere ahubwo mubareke bicemo mu basengeye giye cyawo kigeye imana bagire rero hanyuma ijambo nagusomeye ko narisomye wumva wigeze wumva mbwirwa kubasengera ngo igihe cyabo kizaje cyangwa nabwiye kurandura gusenya gutwika no gutera imbuto hari kindi bumvise none se niyo ijambo ry'Imana harimo muri bibiliya hari umurongo wanditse ngo hari umuntu uri wanditse hehe ubwo ngugora hoye ntabwo mba nyirongo mba mbyibuka ariko byavuzwemo hoye ntabwo mpagane imirongo ya bibiri ngo hari umugore wasambanye bagiye kumutera amabuye nuri kumva noneho Yesu abwira ngo utakoze icyaha cyangwa utagikora nawe namutera ibuye umva rero nkubwira uri mu rongo kubaka muri bibiri buretse nkubwira ahantu buretse nkubwira ahantu oya eza kiri cyo uri mu rongo umwubaka muri bibiliya ubwo igice aherereye muri acyumva ntago nabyumvise neza nari nkirangara ngo byo muri bibiliya ari umusambanyi umugore bafashe asambana umbaje icyo kibazo ninde ni umugore none ravuze ngo nimba ari ubanza kumutera ibuye none reka ndi gutere umunsi namenye aho gobyori nago nzita ngo dukorera ibiganiro hano rimwe nzahita nzababwira ni dore ngiyi ni foto na screenshot oya nawe uzanera amabuye uretse gusomera ahantu umurongo uri uretse gusomera umurongo w'ahantu uhagaze usome nanjye mpite nkubwira haravuze ngo kuko uyu munsi nakugize umudugudu w'igihome n'inkingi y'icyuma n'inkike z'imiringa igihugu cyose cy'abami b'i Buyuda n'ibikomangoma byaho n'abatambyi baho n'abaturage baho bazakurwanya ariko ntibazakubasha kuko ndi kumwe nawe kugira ngo nkurokore ni ku Uwiteka avuga ibi bitekerezo twebwe tuba tuvuga abana b'ubugingo abana b'iki b'ubugingo barabyishimira bakavuga ati Ezekiyeli Juste Pastor Claude Just Media kanawe mushyiremo kuko muri team ubwo yajemo icyo uzaba cyo TV nayo yajemo inoranwa TV nayo yaje eni kuva irahari n'uriya mukobwa nawe arahari mu bana b'ubugingo iyo tubivuga abo tudahuje kwemera cyangwa abo tuvugaho izo nkuru zitabashimisha badutera amabuye bamagana ibyo bitekerezo byacu bagaragaza yuko bidakwiriye ariko noneho mbabaze ubu nitwumva havutse umutwe w'iterabwoba tuzananirwe kwamagana ibikorwa by'umutwe w'iterabwoba ngo kuko ngo dutinya yuko badutera amabuye ese ubundi reka nkubaze niba wabaye ikirara kuki wanga yuko tuvuga uburara bwawe nanjye nindi kirara ariko reka nkubwire Ezekiyeli mbona no gutuma ni cyakatiye oye reka nkubwire banzumweho reka nkubwire yanguye kuri byeri se ko basigaye mu byeri ntabwo koze imana unwa byeri umva nkubwire Ezekiyeli le panache buriya imana ifite ukuntu ikunda kubahisha mwebe bakozi mwe mutwinjiza mu mavuta mu gusenga reka yavuze ngo ndeke kuvuga umukozi w'Imana nakuka ni gake mutwinjiza mu mavuta uri kubyumva ze ki ndakumva cyane buriya mwebwe ba mbere bake no mu ijambo ry'Imana wewe ntimugakirane imanza muri kubyumva ubwaho byanditse boyataka ngubwire ibyo byanditse muri bibiliya yose wara irangije wari cyo gye muzajya umbwira ujye umbwira ingingo z'ingenzi reka nkubwire Ezekiyeli buretse gato buretse nanjye ndangije umusore umwe umusore umwe yaterese umukobwa abaze kumutereka bigenda bite amuterese umukobwa atangira kuzana sababu zo kumubwira terega ati turakijijwe yego abakozi b'Imana uyu muntu rero akomeje kubangamira umuhanuzi w'Imana maze arangije ahita amuhereza ijambo urukumva ahita amubwira ati sheri shushu karoti
mutsima ntanu arakubeshya ngo ni mutima kandi yakwise mutsima abaramubwira tereka ngusomere ijambo ry'Imana wumva uko rivuga aramubwira ngo maze basambaniraga muri Egiputa basambana bakiri inkumi aho niho amabere yabo yakabakabagwa amabere ya amabere ya y'ubwari bwabo bakayakorakora atwaritse ngagukorakora muti bagakorakora iki ngo bagakorakora amabere ahanga ni ijambo riri muri Ezekiyeli muzagende mu ryisomero uyu mwari w'umukobwa uyu mwari w'umukobwa yamaze kumusomera rino jambo yisanze yakuyemo iki yakuyemo iki akira we onika ari kumpamagara nita uri kumva rero ikintu cy'ingenzi ngewe Ezekiyeli ibintu nahamagariwe n'ibitanu wabyumvise yego kandi muri ibyo byose uko nabihamagariwe ngomba kubikora nitaye ku bitekerezo by'uri umuvandimwe cyangwa bya runaka icyo mfa nuko ibintu nabikoze neza hari ikindi ubwo rero ongera umbaze ahubwo Ezekiyeli banze umubwigire ngo aleluya haleluya amen bisobanuye ko hari umukozi w'Imana wita Patrick yego mu minsi yashize yarasezeranye mu gihe cyo gusezerana bari kurahirira ku ibendera arangije amaze gusezerana aratera aleluya ntago yari amaze gusezerana yari ku ibendera yaravuze ngo aya mashimwe na yawe mana aya mashimwe na yawe mana gitifu ahita mwaka mikoro amaze kumwaka mikoro aramubwira ngo bugiye kwicara ibyo kugusezeranya turabyigaho mu kanya si uwo nguwo ni uwo nguwo mbaza rero muri ino minsi mu gihe kitanarenze kitageze mu mwaka umwaka wari wageramo ntabwo uragira kuko yasezeranye mu mezi ashize nko mu kwa mu itangira ry'uyu mwaka rero nko mu kwa mbere oya ni mu kwa mbere none ikibazo ngiye mfite nk'abakozi b'Imana b'iyi minsi cyane cyane bo muri ADPR iyo mpamvu nanga akantu k'ubukozi mu kanyera amabuye cyane cyane bo muri ADPR ako kantu kongeremo sibyo ako kantu ko wongeremo ko muri ADPR kuki ingo zawo mu iyi minsi zidakunda kuramba biravugwa ko uri umugabo yatandukanye n'umugore we abantu zitaramba ni abantu baba batarize inyigisho z'umubano urwanjye se ntirurambye siko maze imyaka hafi ine nshatse ngewe yego kandi nkaba mfite amakuru yuko amakuru yose yari harugu wowe nujya kumbaza ibyo umpingero z'abantu bo muri ADPR ingo zabo zananiye reka ntabwo nakwirwa mbisubiramo hano hari benshi ahubwo se niba ahandi bazubatse namba wani muri ADPR niho hantu honyine dufite umubare mwinshi w'abantu batasenye hari umupasiteri wo muri ADPR mwari bwabo n'urugo rwanani ahangaha mwari bwabo n'uri umupasiteri wo muri ADPR ushumba atagira urugo mwari bwabo n'uri umupasiteri wo muri ADPR cyangwa umukirisito muri ADPR ukomeza agakirisito ka iby'urugo rwe byaramunaniye ntibibaho reka nkubwire rero uyu muvandimwe Patrick ni umuhanzi mugenzi wanjye aririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana ariko hari igihe ugendana n'inshuti mudakwiriye kugendana nazo zikakwanduza niba hari ikintu umukirisitu wese Imana ibanza kumukuraho Tewo 7 Pro amfashe uriya iyo ugikizwa ihita igukura muri za nshuti mwabanaga ikaguhereza izindi nshuti twagiye mu gitabo cy'itangiriro ibice byaho 12
uhereye ku murongo wa mbere. Imana ihamagara Aburahamu iti va mu gihugu cyanyu usiga umuryango wanyu n'inzu ya so ujya mu gihugu nzagira gute nzakwereka nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzaba iki umugisha uzakuvuma nanjye nzagira gute nzamuvuma kuko muri wowe arimo umuryango wose wo mu isi uzahererwa iki umugisha mu bandi magambo imiryango yose yo mu isi ishobora guhererwa umugisha muri wowe ariko unarangaye ishobora no guhererwa umuvumo muri wowe niko abakozi b'imana bagendera muri iyi minsi hari abo dufite muri iyi minsi bahamagawe bitaba ijwi batazi iribahamagaye iryari ryo bakagenda bazi ngo bahamagawe nayo ariko mu by'ukuri atariyo niyo mpamvu rero ntazatungurwa no kumva ibyo kurongora bibananiye muzaba warananiwe n'agakiza kurongora byo ukabishobora kandi ari abakozi b'imana nyine ni abakozi rega buryo iyo wirukanywe cyangwa abateza ibikiraka ariko biravugwa ko uriya mugabo kugira ngo ajye kurongora uriya mugore yabanje kumuhereza miliyoni ebyiri abagabo basigaye bakura ubwo ushatse kuba ko yigurishaga inde yigurishaga umusore ubwo umusore yarigurishaga nabo musigaye bakunda kuko niba umukobwa wasanga ari byo buretse gato kuko niba umukobwa yarabanje kumuha miliyoni ebyiri ubwo yaba umukobwa yaraguze yaba umusore nawe yarigurishaga ariko nabwo sinabiteraho amabuye kuko hari igihe tujya twakira abasore mu gihe ari kwipurezanta agahita avuga ati ndi umusore uri ku isoko ako kantu bajya bakavuga ati haleluya atamena ati muvugire ngo amena atamena ati muvuge utamena atamena ati ngiye nitwa runaka nk'ubu ndi umusore wenda ngiye nitwa Zekiyeli Rukundo ndi umukirisitu ndacyari umusore uri ku isoko none se uragira ngo niba uri ku isoko uragira ngo ntuzagurwe ngo kandi ufite iyerekwa ritambutse none bagahita bagerekaho abasore basigaye baravuyemo no kwihagararaho ku gaciro kabo ngo babanze bamenye ko umuntu ashobora kwiteretera basigaye banyura mu ijambo ryo gutinya abakobwa bagashanga abakobwa bari bo bataka batangire batereta ngo ufite iyerekwa ngo ngo naritambutse kiwe sore byigwari gusa muri visionary urabura kubona umukobwa ngo n'umwemere ukabona wa mupofotse umusange umubwire ati I love you I love you ngo umugore wanjye nge nabengutse umugore wanjye wangu nge ndi kuri iyi mihanda niba utarabimenya menya ngo ndi kuri iyi mihanda kandi umenye ngo naje nje kuba ndi mu mwuka wera nzi neza ko abo ndi kubwira abakijijwe ariko nkabwira abagenge nkabwira abatafu nkabwira abasinzi n'utari umusinzi ndetse ubu tuvugana ndimo ndababwira n'uri muri rogi uri murabikwakwanya ubwo yahise abyumva bagenzi bawe se cyangwa wacyumvise rero Pawulo iyo yageraga mu Bagaratiya yasaga n'Abagaratiya kugira ngo abone uko ababwira niyo mpamvu yabitegereje abona none ngo ni Abagaratiya bapfapfanye arababwira ngo yemwe Bagaratiya b'abapfapfa ninde wabaroze mwatangije iby'umwuka none muherutse iby'umubiri twigire kuri Patrick rero uyu musore Patrick reka mbanze muhamagare Patrick umaze umuvugisha nawe uhita umuntu cyangwa reka muguhamagarire ahubwo wowe ari w'umuhati ibibazo none ngiye ubone kumbaza ibibazo kuko namubaza ibiri mu marangamutima yanjye oya nacyo wowe baza umubaze nawe ndamubaza bwanyu ngiye nshyiraho umwanzuro Patrick reka nze muhamagare akomana reka nkubwire mukozi w'imana Patrick mwiriwe neza ndi mu kiganiro ku rugendo TV kuri Kiranuka TV kontoranwa TV ku gakiza TV show N kuva na Just Media ndumva ari izo ngizo n'icyo uzaba cyo TV
Najya ngo nkubaze ikibazo cya mbere kigira kiti ko twakubonye ufite ubukwe n'umukobwa witwa Teddy ndetse akaba hari n'imirimo n'ibitangaza byabaye muri ku murenge bikaba ngombwa ko na Gitifu akubwira ati muwe mugiye kwicara ibyanyu ndabambyigaho tukadufite amakuru yuko ubukwe butagihari kuri iyo ngingo bimeze gutenya kuwa Patrick Ninde wabwiye ko ubukwe butagihari Ayo makuru garahari na za message zirahari n'ibiganiro byatangiye gukorwa bivuga ko umukobwa ngo wabara muri iyi miliyoni 2 ubundi ugahita ngo wigendera Ikintu none nagusubiza tutavuze amagambo menshi Ntabwo nzo buryo mwagiye muri social media mukajyana mu zino nkuru Kandi uko biri kose nta n'induru ivugira ubusa ku musozi Amen. Ukanwa kumvise. Hanyuma uri mu mwuka wera w'Imana uremewe. Hanyuma navuga ngo umuntu cha wabazaniye izo nkuru. Twe gukora ibintu mu kavuyo. Mubanze mu mukurikirane. Abari buduhe inkuru tunaniwe kuzibaza banyiru bwite se. Nyine ubwo urumva wabahaye izo nkuru niba ari nyiro bwite wazimuhaye nabo namushake nyiro bwite amuhaye izo nkuru nawe aze cyangwa se niba nawe waziguhaye nawe umuhamagare aze noneho we mubanze mukore inkuru neza muhere ku ma episode atandukanye simbizi kuri ubu bigenze nimwumva ukuri kwiwe cyangwa se amakuru mwamushakaho muyasoje nge muzaze mumbaze ibyanjye nyuma nta kibazo kuko urumva niba harimo ko ubukwe buhari kuri wowe se ubukwe burahari oya burase gato niba harimo amagambo abiri ubukwe nta buhari ahandi nkaba narumvise ejo nabaze mbirira ku ma televiziyo yanyu nyine mwabishizeho ahandi ngo burahari noneho mubanze mukurikirana kimwe muri ibyo ubwo ukuri kwa byose njyewe niteguye kuza kukubaha ndahari nyine umuntu uduha ukuri ni wowe turi kumwe nka nyiri ubukwe nka nyiri gutereta ntabwo kuri telefone rero reka ngo mugenzi wajye hari icyo ashaka ngo kukubaza Patrick uraho neza uraho yego nitwa Claude yego Claude yego biravugwa ko ngo umugore wawe ngo waje gusanga ngo akuruta ngo afite imyaka 40 gusanga ngo atari type yawe ngo niyo mpamvu waba waramuretse ariko rero reko ikintu kintu cy'imyaka yego imyaka ni imibare yego nta nubwo kubaka imyaka yego hari n'ufite imyaka 15 yabasha kuba akuru ko kurusha 40 hari n'uwa 40 wakora ku kugusha imyaka 100 yego rero iki imyaka cyo tukihoreye imyaka ni imibare niba narabivuze okay ndabyemera narabivuze warabivuze ko imyaka 40 utaba ukimushatse kubera ko akuruta cyane hanyuma rero nyakubaha wakurode yego urabizi ko iyo habayeho ibintu byo kutumvikana hagati y'abantu yego habaho icyo bita utuntu n'utundi yego mu kiganiro urabizi yego niba njyewe nawe hari ibintu tutumvikanaho yego ukaba ushidikanya nanjye shidikanya yego kuri ya ngingo tutumvikanaho yego hari buzemo utuntu n'utundi yego kandi mu tuntu n'utundi havugwamo amagambo menshi atandukanye yego hanyuma njyewe n'umugore wanjye twasezeranye Teddy yego niba harabayeho kutumvikana ku bintu bitandukanye hakazamo cyo bita utuntu n'utundi yego hari ibyo namubwiye yego byajemo no kuba anduta yego imyaka 40 yo yanayivugiye ku macano atandukanye ngira yarabivuze murabizi yego yagiye kwasabe kubivuga yego kandi kwasabe yagiye nge iki kintu cy'imyaka nta kimubwira yego dore ko njyewe twabanye nzi ko afite imyaka 36 umuryango wanjye yaraje kwipereza hatarivuga mu byo yivuze yivuzemo ko afite imyaka 36 iyo akaba ariyo ntandaro yo gutandukana nawe hoya si yo ntandaro ibi bintu biri mu bintu byita utuntu n'utundi sinzi niba uri kunyumva neza
noneho we ajya kwisindi kwivugira ko afite imyaka 40 yego ibi bintu bari bashasezerana none se icyo giye mwamutarasezerana yo no twasezeranye none se mugiye cyo kujya ku murenge ni mugomba waza gutanga ibyangombwa byanyu nimwe nago mwabanje gutanga ibyangombwa byanyu nk'irangamuntu buri wese arebe ku irangamuntu yundi hanyuma ngiyewe ikintu cyambayeho yego ariko ubundi mwaze kumaze ibintu byinshi basimukazandika ku kuri televiziyo oya batubwire nyine tuzanagutumira n'ubundi nta kibazo oya kandi bisubikira hanga reka nkusuza reka nyine mbaje basi gatoya yego oya hanyuma kandi ndibukubaze hanyuma kandi ndibukubaze ntago habanje gutanga ibyangombwa ntago habanjwe gutangwa siko simbajije yego okay hari saa 11 za nimugoroba yego ari ku munsi wo kuwa gatatu yego njewe murabizi ko mbarizwa muri rugobago bakamonyi yego nazamutse yego arambira ngo wowe ngo abeshe urukundo mama yego utuma yaya amafaranga yose yari afite yego none ni mu kibanye umukobwa we ngo nawe ni umwana wawe ngo ni umwana wawe yego umukobwa we arahamagaranye yego ngo nkeneye kumenya ngo uruhande rwawe ngo uhagaze gute ngo bivuga iki ngo ku ruhande rwa mama rwo nduzi yego ndamubaza ngo ese yagutumye ngo uze utwunge yego niko namubajije ubu aba aragiye uremo nyuma yo guhaza mama we yego ariwe tete yego turivuganira urumva yego namuga kuko twabuze ibintu byinshi nyine anturira anuka mu kuntu ngo ndi umugome nyine ngo namubeshye urukundo ngo ndi igisambo ngo ndi umutekamutwe ibintu nk'ibyo namubwiye ati rero impamvu aramwa ngo watumye ngo njya mu madeni ngo nzi ngo turi kumwe namubwiye ati rero bya bihumbi bibiri by'amadolari wakiriye bivuye kwa sabe ubwo ni miliyoni ebyiri na magana zavuye oya dufite kuri demiri yobasi dufatireho ndavuga ati zikoreho wishyure ayo madeni hanyuma ibintu tubirekera aho ngaho nuko namubwiye nyuma y'ibyo ntahe n'ijambo rindi namubwiye miliyoni ebyiri sinzi ikeneye nta nizo nshaka niba zifite nazijyanire nose ntabwo wazihawe nje Patrick yego n'imbere y'imana isumba byose yego niba hari amafaranga umwanya wa miliyoni ebyiri yego niba hari amafaranga ibihumbi ijana tedi yaba yarafashe kasha kameza mu ntoki yego mbura ubuzima bwanjye yesu kirisho niba hari ibihumbi 50 tedi igeze kubara kasha akampereza mbura ubuzima bwanjye noneho bishatse kuvuga ko ibyo byose byavuzwe ari ibinyoma noneho atari ibinyoma urumva njyewe n'abantu bakareba ibintu njyewe nazi noneho ubwo ubukwe buracyakomeje none ubwo ubukwe burakomeje isi yose ntiri kunyumva se yego n'abandi bombi abeshya ngo mbivane mu musaruro ubukwe burakomeza ubukwe buri gukomeza buri kubwitegura amagambo yanyibwiriye nyirizina we n'umutima we yego yarambwiye ngo ntagikeneye ko tubana twohereza ishusho iyo mesaje wawe uyifite none se na pasitori abeshya oya nago pasi yita musaza we yamubeshye oya pasi ntabwo ari turi kuganira ku bya pasi ahubwo turi kuvugana nawe iyo mesaje wawe uyifite guma ku murongo ndabe muri watsapu yego guma ku murongo ndabe muri watsapu ya ayo ku mukozi ivuga yego anzu reke twatwunge ku byaba bibabaje cyane none se hari igihe umwata babara Patiri niba ari gutya byagenze wihangane kabisa pasta Claude wowe ntabwo njye nitwa pasta njye nitwa Claude ntabwo ndi mu pasteur nanjye ni pasta Claude sinzi wowe Claude yego akazi gaseka nk'akeza nuko nyine twihangana yewe disi ndabyumva uri mu gahinda ariko nta n'ibirenze ariko uzi kubabazwa n'urukundo kubabazwa mu rukundo reba neza iyo mesaje urebe
utubwire message aherutse gukwandikira sibyo reka bikurikirane neza mbere ndabona ngiye kubigeraho yego agora aí girou zuti ok araí boni é o titi umba mensagem a mere o livro ego já o mugora aue já o andi ti teddy o buge e teddy mugora ego ego Ego. Nacho na kumwanya trophy. Hatingira nange wongera utangize. Message here kubyakira. Oyi byakira naga ari ngombwa. Natubwiye iyo message. Urashaka ari kumukatira. Eh, message muri kukatirana. Mukubwirana na message akubwiye na. Ibyakira wenda nzaza kugushaka. Ego. Yena mugiye ngo ndifuza ko dukora njye nawe tukaganira ku kibazo cyacu. Yego. Wewe wifuza ko muganira ku biki? Ikibazo kutari gute? Wasanga mwamushaka kuganira ku buryo urukundo rwanyu aho muri uri kwerekereza? Ego. Niko musaba ngo ndifuza ko tukura. Ego. Tukaganira ku kibazo cyacu cyuka dufite. Ego. Mbere hano arabanza. Afatiraho bigeze. Araseka. Eh, yaragusetse. Hano nabaza kubaza ngo nabaza kumubwira ngo ariko. Ujya wibuka ko uri umugore wanjye. Urumva? Yego ndakumva. Araseka. Yego. Bwo bishatse kuvuga ko umugore utari warongora aho na rimwe. Yego. Wamagambo gusa birasekeje. Ariko wamubwiye cyangwa ni wowe uzajya ubara inkuru kabisa. Ari wowe ni wowe yabwiye cyangwa ni wowe umubwiye? Ni yabwiraga nyine. Eh, umugore utari warongora aho na rimwe. Eh, ngo umugore utari Yego. Wamagambo gusa. Eh, gogo bishatse kuba kwananiwe ku murongo. Ngo gute umurafashe mu gore utarengeze na rimwe akwambarira ubusa. Uze ko masikrine shoti. Gore mwasezanye mu murenge amategeko yarutegeranyije. Yego. Akavuga ngo gute uvuga ko ufite umugore utarengeze na rimwe akwambarira ubusa. Yego. Eh. Ujye unyifatira nka mushiki wawe. Yego. Naho ibyo ubugore byihorere. Yesu Kristo. Nuko yambwiye. Yego. Patri, Patri. Yes. Reka tugushimiye kubindi bisobanuro tuzagushaka uduye amakuru menshi. Kandi wihangane. Wihangane. Analyze this. Ako ibintu birababaje. Urumva pa, urumva ize ki? Birababaje pe. Niba hari akabigasekwa nka keza. Reka mubwire niyo mpamvu narumiwe. Umva eza cye oya soye bakakamba oya eza cye rwuretse oya wanje twa urumva simwifurize na oya eza cye ribanza witonde baratsa baratsa mbatemo no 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 agahu kanye niko kajya kwa ngo no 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 niko niko hari akantu ntemeranywaho na pati yego akambere yego mwese simubona ko nambaye impeta yego uko byagenda kose ntibishoboka kujya gusezerana n'umuntu utazi imyaka ye ntago bishoboka ahaho ni iki ikinyoma cyambaye iki ubusa ubusa kabiri ntabwo umugore ari wujya kwandikisha urukiko yego murajyana mwembi yo mutari mwembi n'ese umukobwa nawe avuga ko navuga ko bajyanye kwandikisha ahubwo masaka mufata akamusigi akagasigira ibyangombwa umugore we ngo kwirembo yego hanyuma akaba nta message se yabonye yego
imwereka ko ibintu byabaye approved yego message ko byabaye approved ashako yarayibonye ariko nako yabonye iranga muntu ko biri kose usigira umuntu iranga muntu wizeye kabiri no se abara ko mwizeye uyu mukobwa witwa Teddy buretse gato uyu mukobwa witwa Teddy mbere yuko abonana n'uyu musore ngo bateretane yego yari yarabanje nubundi gukora ibiganiro ku macano anavuga imyaka ye akavuga uko anafite n'umwana yego turagenda wa mwana wabwiye Patrick iki watutse Patrick ne kavuze yego mwana we noneho nimukanye amakuru nkura kuri Juste yego Juste akaba yahawe n'umudiaspora ngayakura no kuwundi mukobwa nabwo ndaje nze mbatemo kuri voice kuri voice note kuri voice ndabatamo navuga yuko uyu muvandimwe w'umusore yabanje gushiturwa n'ikintu kitwa amazu uyu mukobwa areberera umuntu yibwira kamazu araye umukobwa none ushatse kuvuga ko umusore atakundaga umukobwa ahubwo yaramukurikiranyeho imitungo yes amakuru nkura kuri Juste yego nawe yahawe n'umudespora yego Juste muri iyi nkuru Juste ni nawe ufite ubwino bya hatari Juste muri iyi nkuru afitemo ubwino nawe turamushaka bukanye hari n'indi team nayo irimo yitwa yakabodibodukuntu abo bantu bo babonye Juste avuze ngo kabodibodukuntu bahita bamwihamagaza bata mutangira kumutera ubwoba kandi ari mwebwe mwavuze ngo ngo mwamuteje impanuka ngapfe yego namwe turabatamo mu minsi ni mikeya cyane no turi kugenda ariko yego uwo mutamu w'imwishinga wawe w'imwishinga utambihiriza inyuma shitani utambihiriza inkuru inyuma shitani tugende hanyuma amakuru numva yego avuga yuko uwahuje Patrick n'uyu mukobwa Teddy yego bivuga mu mazina yabahuje yabanje guha amakuru uyu Patrick yuko uyu Teddy hari ukuntu yifite ari umukire yego abyumvise hari ukuntu yifite ari iki umukire umusore ajyana urukundo umukobwa azana urukundo ariko azana n'ibintu uyu musore ntabwo yajyanye urukundo yajyanye indambi ntabwo mbizi ngewe niba kasoje arira niba bivugwa ko rwabarirwo rero niba bivugwa ko yaba yaramukurikiye ibitu jyewe ndareba impande zombi yaba ari uyu musore sindi bumukamire mu kitoze yaba n'umukobwa nawe simukamira mu kitoze ahubwo ndagira ngo biviremo inyigisho abantu mwebwe mudukurikira uwo n'umuntu ukamwumvaho amakuru ngo nuko afite imyaka mirongo wamara kumuryo twiwe ugahita wigarama imyaka haha imyaka ariyo yari kurongorwa ibaze ngo imyaka none se niba umukobwa Patrick tujye tubwizanya ukuri tube serious noneho kwanza hano mpite nanakwibariza niba umukobwa akubeshye yuko afite imyaka mirongo itatu n'itandatu wagera mu rukiko ugasanga afite mirongo ine kandi umugore yarakubwiye imyaka mirongo ine ubu imyaka mirongo ine niyo yakubuza kurongora imyaka ine ubwo se iyo uza gusa iyo biza kuba ngombwa iyo myaka ukazayimenya ari uko mwararanye byibura ijoro rimwe wari gutuvumbuka mu buriri ukavuga ko uryamanye n'inyama kandi no kumurongora byaramunani ntabwo ari bwabyemererwe pasiteri yari atarabyeza aha naho twahashimira Patrick ko umugore yabyifuzaga aha ngaha twahashimira Patrick ko mu byamugenzaga umuntu wabyaye ufite umwana w'imenye banza witonde mu byamugenzaga ntabwo yagenzwaga no guhita areba ubwambure bw'umukobwa atakoye aha ngaha Patrick twahashimira aho ibaragiye mu murenge umukobwa mu gihe umugore yagiye mu murenge urumva mwaje wamujyanye mu murenge abari umugore wawe none umugore akazajya yifuza ntabwo umugore yabyifuje kandi niba wumvise uko Patrick abisomye oya uretse gato uburyo asomye yego asomye ameze nk'aho Patrick amwita umugore kandi umukobwa yamaze kubabazwa n'ibyo uyu musore yamukoreye cyangwa n'ibyo bapfuye ahita amugate ati kuvuga umugore ku munwa atarigeza kwambara ubusa utarana kwambura ubusa
kunyita umugore wawe nse sibyo ahubwo mwambari ubusase nyiri umugore we yabishakaga nyiri umugore we yabishakaga ibyo ni bya bihaga usora kabyanga akusabura eh ashaka ko umugore yabishakaga umusora kabyanga buriya nakibazo nacyo bakagipfa icyo kintu bagipfa nawe wubatse urabizi oya twikomereze icyambere bombi naba kristo kuburyo utapfa kuvuga ngo bahise imibiri yabo yifuzanya yaba Teddy ntago nemera yuko yahita yifuzaga Patrick kamubiri ariko hari umunsi byagombaga kubaho umunsi bavuye gusezerana uyu munsi bavuye gusezerana ntago ari uwo munsi byari kubaho byari kuba pastor amaze kubihesha umugisha twikomereze kandi nari ngeze he twikomereze ndahibutse noneho uyu Patrick akimara kumenya imitungo Teddy afite bajya mu rukundo urukundo rwabo nta n'urwo rwamaze ibyumweru bibiri yego iyo makuru numva ibyumweru bingahe bibiri bandikisha umurenge umukobwa abavuye kwa Rugamba yego ahita aza kwijoininga muri ADP yego bageze muri ADP kuko ibintu byo muri ADP ubundi bakwerekana byibura amezi atatu kugira ngo ube wajya hehe mu murenge bahita bakina tekinike mu katingi iwanjye mwongere mwemeze batiri irimo sinyizeye ni yayindi itayikupa mu ndebere k'amajwi ariho ngorowe ni ubukene bukwishe turi no gusoza hanyuma bajya kwandikisha umurenge itorero rigize gute rigize gute ritabizi batera urukiko amaze gutera urukiko ubwo Patrick ahita abwira umwe mukobwa amwereka umushinga aravuga ati mfite agashinga kanaka gakeneye amafaranga aya n'aya ngize umugisha nkayabona byaba bigenze neza umukobwa umuntu wifitiye icyizere ahita ajya muri banki aguzayo miliyoni ebyiri azihereza uyu musore mu makuru numva bivugwa yuko banandikiranye n'umusore ntabwo amafaranga yayamuhaye nta kandiko gahari umva ko n'umukobwa nawe yari afite akizere gake ku musore hari uburyo yamurebaga akaba ati nyamara ushobora hanyuma aramaze kuyamuha umukobwa ariko ariko ibyo byose bivuga ngo amaze kuyamuha wibuke ko Patrick yavuze ko nta n'igiceri n'ibihumbi ijana nabyo ndi kuvuga ibyo numva uko mbyumva nyine neza ubwo ndi kuvuga mbashinja ko bayahaye akongoreye ngo noneho arangije amaze kuyabona umusore atangira kumukuzaho gake amaze kubona y'amafaranga kujya agenda amukwepa niba yiwenda yamubwira agashiri mu masaha abiri amasaha atangira kwikuba bane ava kuri ane agera ku masaha umunani ava ku munani agera kuri cumi n'abiri atangiye kumwita wa kigore bigera aho atangira kumwita umugore ari bw'umukobwa amubwira agateka umugore wo ku munwa utarakwambarira ubusa n'uburyo ndi kukubona noneho kidobya ndi kugenda nshakisha neza niyo abahanuzi buriya abahanuzi ntibakazanye urusenya abantu b'abahanuzi ntibakazarusenya kuko mfite amakuru ko hari umuhanuzi ufite uruhare rwo kuba ari we wacanye umuriro agahita atangira kurabura uyu mukobwa akavuga ngo wa mukobwa we umusore agenda avuga yuko uri umukecuru ati we ati imana irabinyereka ati irabinyereka nibwo ibintu byatangiye gusa nk'aho biguyemo iki ana yari kadusoza ikiganiro rekodi nzayibatamo ubutaha ahubwo reka aba ariyo dusorezaho nzayibatamo ubutaha reka ariyo dusorezaho ko ntari bupfe kuyibona ra oya gashakishe kubera imana gahita kaboneka gahita kaboneka yago ponda biransaba ko ndishaka nitonze hey.
byansaba ko nyishaka. Reka tuzayiheraho ubutaha. Izi ki? Imana ibahe umugisha. Oya, uretse ibanze utange n'inama ariko kwaba abantu. Inama ntanga kuri aba bantu. Yego. Nubundi nta butaha butagezwe intorezo. Icya kabiri iyo ugize amahirwe umuntu ukamumenya mutarabana aba ari amahirwe ugira ukuntu umutwara bibaye byiza aho kugira ngo bajye guhangana no guhandoringa imyaka itanu ya divorce batarabanye babana kwa mugani na wa musore nawe gute wajya kubana n'umuntu udakunda none se ubundi kitanu n'ubundi bahambiriye nacyo bakayimaraho ngaho ko n'ubundi bahambiriye ke namugira yego ntago riremezwa ni abantu bamaze kubana iyo mumaze gusezerana kumurenge gino mvu nama none reka mpindwi none mpindwi cyerekezo nta nubwo abano mbagira inama reka ngira inama abantu badukurikiye by'umwihariko abakobwa cyangwa abasore bigire kuri iyi nkuru yaba bageni wacyumvise niba ari umusore wakundaga ibintu kurusha nyiri bwite nabanza akunde nyiri ubwite ubundi ajye gukunda n'ibyo amukurikiyeho nyuma imitungo nyine si byose mvuze aba bana basigaye rero ntazi ukuntu babyumvishe n'imitungo nyine uzajya ubisobanura neza imitungo nyine nibyo bintu n'ubundi icya kabiri mbere y'uko ukurikira ubutunzi jya ubanza ukunde nyiri ubutunzi kandi mbona nta n'impamvu yo gukunda umuntu kubera ibyo atunze mukunde cyane ko muzasezerana ivangamutungo muzafatikanya kubishaka ibyo afite n'ibye nawe ibyo ufite n'ibyawe cyo kora igihe muzagira amahirwe yo kuvanga imitungo yanyu ubwo muzabivanga mwese mubigireho uburenganzira ariko njye sinkunda kino kintu cy'aba basore ugasanga umusore ngo agiye kurambagiza umukobwa agiye kubanza kumenya amashuri yize kandi ugasanga uyu musore uri kumenya amashuri uyu mukobwa yize we ugasanga nta na primaire nk'iyanjye afite ibi bintu nibyo bigera imbere baramaze no kwihambira bagahita babivamo ugasanga bagize ingaruka nanone zo kujya guhandoringa ikintu kijyanye n'umurenge nanone kuko baba bamaze kwihambira ubu tuvugane ubu Teddy ni umugore wa Patrick ubu yaba Patrick nawe ni umugabo wa Teddy kumenya ko Teddy we abyihakana bati umugore nubwo byakwihakanwa gute nubwo bavuga ko ndi umugore wawe ni kugira ngo abyemere nave hano ajye icyangugu ajye kurambagizwa icyangugu ajya mu murenge w'icyangugu ajye gusezerana rero bahita bavuga ko tubona uri mariye ko tubona uri mariye bamutegeka kujya gushaka nashaka nazana ajye muri amerika arebe ko bikunda niyo mpamvu mbikubwire bajye babihandoringa mbere niba ari ibyo by'imyaka ubanze umenye imyaka y'uwo mugiye kubana mutarajya mu murenge uyemere numara kuyemera ubundi mubone kubana nawe nibitaba ibyo izi nkuru zizahora ari akasamutwe reka tugushimire cyane nanjye ndagushimiye imana ibahe umugisha mwinshi yego nawe reka dushimire mwese mwadukurikiye kuri izi cano zose imana ibahe umugisha wowe utarakora subscribe uyu niwo mwanya kugira ngo ubashe kuba wakora subscribe tubana buri munsi tutabana